iyo ubonye ishyano uri kumwe n'ishyari urya urwara inkingi. Iyi ni imwe mu mvugo z'ikinyarwanda zuje ubwenge n'ubumenyi, aho usanga abahanzi b'izi mvugo baragendaga bazicurana ubwitonzi buhanitse, bakagenda basobekamo ubuhanga muri zo ku buryo uzumva bitamusaba guhutiraho cyangwa kuzifatira mu kirere, ahubwo bibasaba ubwitonzi n'ubushishozi kugira ngo babashe gusobanukirwa neza izi mvugo. Nk'uko nawe urasira isande mu rusaku, niko n'izi mvugo zigusaba kuzitega amatwi ukazisobanukirwa witonze kugira ngo ubashe kuzinjiza mu buzima bwawe bwa buri munsi, umenye icyo zivuga n'uburyo wazikoresha. Mbanze rero guha ikaze nubwo turi kumwe, bifuriza kugira impagarike n'ubugingo rugira rugeze amajya n'amazi ahorana inama. Ariko kandi reka dutangire twibaza ikibazo kigira kiti: ese ni ryari wakoresha iyi mvugo? Igira iti: iyo uhuye n'ishyano uri kumwe n'ishyari urya urwara inkingi. Muri iyi mvugo igwiriyemo ubuhanga harimo amagambo abiri fatizo tugomba kubanza gusobanukirwa neza kugira ngo iyi mvugo twese tuze kuyicengera: ishyano ndetse n'ishyari. Ishyano ni ijambo rimenyereye mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda, aho umuhanzi wacuze iyi mvugo yabisanishije n'andi magambo bifite inyito imwe. Ishyano, amagorwa, ingorane ndetse n'ibyago umuntu ashobora guhura nabyo muri ubu buzima bwuzuye impinduka z'urudaca. Ushobora kuba ari ibintu wakundaga cyane ubuze, ushobora kuba ari ibyo wari witeze kugeraho utagezeho, aribwo dushobora kuvuga ko umuntu agize ibyago cyangwa agize ingorane mu buzima. Irindi jambo kandi rya kabiri ni ishyari. Ishyari naryo ntabwo ari ijambo rishya mu matwi yacu, ariko umuhanzi wahanze iyi mvugo yabisanishije n'umunyeshyari, abantu tubana mu buzima bwacu bwa buri munsi ariko bigiramo ikintu bita inarijye muri bo, ikintu cyose kikaba cye. Bamwe bumva ko ibyiza byose aribo byaheraho ndetse n'iterambere ryose akaba aribo ribanzaho, ku buryo bumva bagenzi babo ibyiza byose byajya kubageraho ari uko byahereye kuri bo. Aba rimwe na rimwe bashobora kutishimira iterambere abandi bagezeho, cyangwa bakababazwa n'ibyiza abandi bagezeho babitewe n'ishyari ubwabo bifitemo. Aba rero ntabwo dufite ubushobozi bwo guhanga imitima mishya cyangwa kubakuramo iyo narijye bifitemo, ahubwo icy'ibanze twakora ni uburyo twakwiga kubana nabo, tukamenya ibyo tubabwira n'ibyo tutababwira, tukamenya ibyo tubayagira niba ari ibyatugezeho byiza cyangwa bibi, kuko tuba tutazi neza uko bari bubifate. Ushobora kubabwira ibyiza wagezeho bikabababaza, cyangwa wababwira amagorwa wahuye nayo bakagukina ku mubyimba. Mu by'ukuri rero ubwo tumaze gusobanukirwa aya magambo abiri fatizo, biraduha ububasha n'uburenganzira bw'uko noneho twajya kuri iyi mvugo nyirizina tukabasha gucengerwa neza n'ikivuga. Habaye rero hari ijambo ryabisobwe cyangwa mutasobanukiwe neza, nimuzuyaze kunyandikira muri comment kugira ngo tuze turusesengure neza iyi mvugo mubashe kwisigarana mu buryo bwuzuye. Ubutumwa nyamukuru uri mwahangaha: mu buzima busanzwe duhura n'ibitubabaza cyangwa ibidushimisha, ariko numara gusobanukirwa neza ko mu bakuzengurutse harimo n'abantu bateye batya, nugira ibibazo mu buzima bwawe uhura nabyo cyangwa ingorane, aho kugira ngo uzajye kubiyagira abantu bameze batya cyangwa kubibabwira bashobora no gukina ku mubyimba, uzahitemo kubigumisha igahanga, kubigumana mu mutima wawe, cyane ko aho ngaho ariho hatarebwa, aho kugira ngo nyuma uzagire ishavu ryabo wabwiye ibintu byawe rimwe na rimwe bakagukina ku mubyimba cyangwa bakishimira ko ubifite. Uzabigumane, ahubwo ubwo bucece bw'uko watuje ukabigumana buzarushaho kuguha ituze n'umutekano muri wowe. Habaye rero hari ijambo ryabisobwe cyangwa mutasobanukiwe neza, nimuzuyaze kunyandikira muri comment kugira ngo tuze turusesengure neza iyi mvugo mubashe kwisigarana mu buryo bwuzuye. Nshimiye cyane rero mwebwe twabanye kuva ku ntango y'iki kiganiro kugera ku musozo, kandi nizera ko iyi mvugo mwayicengewe guhera ubu namwe mugiye kwinjiza mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Ndabashimiye rero, mugire impagarike n'ubugingo kandi mukomeze guhumeka imiyaga y'amahirwe. Reka kandi nanzure mbasaba cyane mu ijwi rituje n'iry'inyanja ihumbirije kugira ngo nimunsiga ahubwo munsange neza subscribe.